Inshuti mudukurikira umunsi ku munsi, so turabashimiye cyane kubw'urukundo rwanyu, kubw'uko mudukunda cyane. So rero ngira ngo filime irimo iragenda isobanuka ku bantu bose barimo kugenda bayikurikira, kugira ngo baze kugira ibintu byinshi babona batari biteze, cyane cyane nko kubona ese koko ushobora gutekereza ko ari nde wohereza impano, ninde woherereza Darlene impano? Ese koko birashoboka ko Dogita ashobora gukundana na Darlene? Byose ni wowe ugomba kubibyandika muri comment, tukamenya uko urimo gutekereza, cyangwa se nawe ukagira icyo wabivugaho. So rero filime igeze aharyoshye, inshuti bakunzi bacu mukunda filime, rwose turagira ngo mube tayari, mube tayari, mutwereke urukundo rwanyu nk'uko mudahwema kurutwereka, mutwereke comment n'udutima twinshi, mudukandire like, ndetse unayisharinge nibura ku bantu 10. Ufashe iyi link ukayohereza abantu 10, hari ibyo byaba bigutwaye, nabo bakirebera urukundo rw'inzitane. So rero reka ngire ngo ngushimire cyane wowe wamaze gukanda subscribe. Yes, icyo ni ikintu cy'ingenzi kugira ngo anytime igihe dushyizeho videwo ube mu ba mbere bayireba, cyane cyane ko natwe twiyemeje kutazagira gute, kutazabicisha irungu, cyane cyane kuko muri inshuti z'agaciro, muri inshuti z'umumaro, muri abakunzi bacu, turabibona ko mudahwema kudukurikira. So rero nanone turongeye turagarutse kugira ngo dutange commentaire kuri iyi filime, kuri umuntu uyikunda cyane. Iyo mutweretse ko mudukunda, natwe tubaha urukundo. Mwadusabye ko twajya tuyibagezaho umunsi ku wundi, turi tayari kuyibagezaho pe, turi tayari. Icyo musabwa ni ukuba namwe tayari. Yes, niko bimeze. So rero uyu munsi ni umunsi udasanzwe kuri ba bantu bajyaga bandika muri comment bati: "Turi tayari, dufite impano, turashaka gukina." Yes, uyu ni wa munsi twavuze ko tuzabamenyesha. Ubwo nawe niba utarabyandika muri comment ngo "Mfite impano, ndabakunda", gira vuba, gira vuba, kuko tugiye gutangira kubahamagara ku wa mbere. Ku wa mbere tuzatangira kugira gute? Kubahamagara, mugenda muza dutoranyamo abafite impano kurusha abandi. So rero nawe ndagira ngo ube mu ba mbere bafite impano kandi bakunda ibiganiro cyangwa se filime zacu. Ni wa mwanya namwe tugiye kubasuzuma. Mujya muvuga ngo ahangaha ngo byakagombye kugenda gutya, ubwo nitubabona muri filime namwe muzigaragaze kugira ngo tubabone. So rero ndagira ngo wandike muri comment: "Ndabakunda kandi mfite impano." Urumva ako kantu ni akantu k'iki? Ni akantu k'ingenzi kandi gakenewe cyane, gakenewe cyane pe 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 pe. So rero nk'uko twese tubizi, mu bakunda iyi filime, reka mbashimire. Gushima ni iby'agaciro, gushima ni ibya buri wese. Umuntu udashima ntacyo aba ari cyo, aba ari indashima nyine. So rero njye reka ngushimire cyane, urakoze kuba ugejeje aka kanya, ndagushimiye. Naho ubutaha, cawu cawu, bye bye, bye bye, bye bye.